muraho neza ndabasuhuje kandi ndanabakomeje. Yesu nashimwe ku basenga Imana, abasenga ku wa gatandatu isabato nziza, isabato nziza Yesu umunezero. Abasenga ku cyumweru Yesu ashimwe, abasenga ku wa gatanu salamu alaykum. Niko bivuga. Ndabasuhuje rero, ngewe uyu nguyu ni Nyiramana Solange, umugore utari umugore. Tubahaye ikaze rero abantu bari hirya no hino mu mahanga, mu Rwanda, aba diaspora, abantu bagira amahirwe bakajya mu bihugu byo hanze. Namwe ndabasuhuje cyane kuko mubasha kumva ikinyarwanda, murimo muranyumva cyane. Narasuhuza n'abandi batacyumva babasemurire kugira ngo mubashe kunyumva ko ibintu ngiye kuvuga cyangwa se ngiye kugana na mugenzi wanjye n'iby'agaciro. Bahaye ikaze rero kuri Kiwi Empire. Umusitari wacu, umugabo wiyubakiye izina bimugoye ariko nyine araryubaka, ni n'umushoferi. Muzamugane mujye muhamagara nimero yiwe amasaha 24 ku yandi yabatwara rwose. Umuntu wese wifuza kujya ahantu hatandukanye yaba mu ntara, mu mujyi wa Kigali yabatwara rwose, ni karibu. Muhamagare nimero rero muri buboneho kugira ngo mubashe gutanga akazi. Erega mujye mureka tubone n'ibirayi. Murakoze. Turi kumwe nande rero hano. Murakoze cyane, turi kumwe na Mukantwari Moza, ni umugore w'abana babiri, umugabo umwe. Yego. Ni ngewe turi kumwe. Okay, murakoze cyane. Uyu rero yitwa Moza Mukantwari. Yego. Ni umugore nawe utari umugore kuko ni umugore witeje imbere. Impamvu ndivuga ngo ni umugore witeje imbere nuko ahantu namubonye ari umugore uri gukora ikintu gikomeye cyane, kandi twaganireho gatoya rwose nsanga ni umugore ushoboye. Rero ndi kugira ngo bino bintu rero abibasangize. Rero iterambere ry'umugore abenshi cyane baribona ribagoye, abandi bakaribona bije gutyo gusa bibagwiriye, ariko ndimo ndagira ngo tuvuga ku iterambere ry'umugore ryaje rivunnye, ryari ryaturutse mu kuya, urumva ryarindi ryaje ariko kugira ngo nawe wigireho, ne wabona sensa, ne wabona desa, ukavuga ngo ese nabigenza gute kugira ngo mbeho. Apana kwicara mu rugo ukaryama gusa kugira ngo ukunde ugire gute upfe kandi wakwiriye kubaho. Moza umeze neza? Meze neza cyane. Abana bameze neza n'umugabo? Bameze neza cyane. Imana ishimwe. Okay. Moza rero ndi kugira ngo nkubaze, umugore ufite umugabo, umugabo bikaba ngombwa ko umugabo urabona ko arahaha mu rugo akora inshingano, mushakanye nta kazi ufite. Muri iki gihe abenshi nta mashuri n'abayafite baricaye. Ubwo rero nari kugira ngo ubaze, ese uramutse ufite umugabo wawe, uwo mugabo wawe uranamufite, umugabo arahaha none igihe kirageze umugabo aricaye kandi nta kazi ufite, ese mu wabaho gute? Uburyo ki ugomba kubaho? Buriya hari ijambo umusaza yavuze, tera imbere mugore urashoboye. Ikintu cya mbere tugomba gufatiraho urugero ni ugushirika ubwoba, ukumva neza ko nta kazi utagomba gukora. Yego. Akazi ako ariko kose uri umugore, wakurira igikwa, wasiga amarange, ariko ikintu cya mbere mu buzima ni tera imbere mugore urashoboye. Ako kantu tera imbere mugore urashoboye. Ese kugira ngo umugore atere imbere ubundi harasabwa iki? Kuko abenshi baravuga ngo ntabonye ibihumbi 500, ntabonye ibihumbi 200, ntabonye ibihumbi 100, ntabonye amafaranga ari hejuru y'ijana, ntago nahaguruka mu rugo ngo ngiye gukora. Ese tera imbere mugore urashoboye birasaba ko uwo mugore atera imbere ahereye kuki? Buriya rero iki gihugu cyacu tugira amafaranga. Amafaranga yari yose na amafaranga. Tugira amafaranga 8,875. Iyo ufite icyo giceri ujye wumva ko ufite amafaranga mu Rwanda. Amafaranga yose ufite mu ntoki zawe, nubwo yaba 500, nubwo yaba nsoreje kuri 75, ari amafaranga yabyara umusaruro. Gute rero? Uburyo ki yabyara umusaruro? Yego. Mu by'ukuri ikintu cya mbere kibaho ni ugushirika ubwoba,
ukumva ko hari ikintu hari umuntu ubaho avuga ati ngewe ubwo mfite umugabo nta kintu nzajya gukora nta n'icyo nshoboye gukora sibyo ariko buriya urashoboye hari uburyo ki ugomba gufata inote yawe y'igihumbi nubwo waranguramo inyanya z'igihumbi uri kumva izo nyanya ukazizana kuri wowe uri mu rugo ntago azajya kugura inyanya wamusanze mu rugo sibyo wamuhaye za nyanya wazigurishije cya gihumbi iyo kibyaye igiceri cy'ijana cyangwa 200 ejo arongera akaba ikindi gihumbi ntibibaye 2 iyo usubiyeyo abangahe abinota ya 3 4 5 nicyo kintu rero ya jambo nahereye nkubwira ngo tera imbere umugore urashoboye bishatse kuvuga ngo umugore wese uri mu rugo wa wundi wari waravuze ngo azava mu rugo uko abonye amafaranga menshi wa wundi wari waranze kuva mu rugo wa wundi wicara ngo ategereje ko umugabo amugaburira nawe abonye inote ya 2 abonye inote ya 5 abonye inote y'igihumbi yahaguruka agashirika ubwoba akajya gukora erega buriya nubwo umugabo tumufite nubwo amufite nawe ukabumufite n'utamufite sibyo agomba kubaho impamvu agomba kubaho ngiye nshobora kwiringira ngo umugabo ndamufite ese ko tutazi wenda n'urugero ntago nzi yagiye mu kazi numvishe telefone iramamagaye ngo umugabo ahanutse ku gihe mbuze n'itike yiruka njya kureba umugabo wanjye ariko ngewe nimenye ubwenge nkavuga nti umugabo yampaye igihumbi cyo guhaha ese muri cya gihumbi cyo guhaha nakwizigamye byibuze igiceri cy'ijana bikumva wenda sinzarya nkuko bikwiye cyangwa uburyo ki buri muntu wese yumva ko yakwishimira ko nariye neza uri kumva ariko ngewe mfite intego nshaka kugeraho rero nuko mfite wa mugambi wo kuvuga ngo cya giceri cy'ijana ndi kubika mu kwezi azaba ari amafaranga angahe si 3,000 3,000 urabihagurukana ukajya Nyabugogo ukagenda ukarangura amashu cyangwa ukarangura intoryi uri kumva ugashyira abagenzi bawe bafite ya mafaranga bakakugurira bya 3,000 ntago uzaburaho inote y'igihumbi ku buryo ejo n'ejo bundi utazahura n'ikibazo ngo usange ngo ndaje ndirutse ngo mama runango wangurije ngo 500 ngo nkajya kureba umugabo ko agize ikibazo ntago umuntu murabana ariko ntago muhorana sibyo isaha n'isaha hari ikibazo gishobora kuba buriya umubiri turawugendana ariko ntumenya ngo bwakeye bwije ubimenya ubonye bukeye icyo kintu rero ngewe nshaka kubwira abadamu abamama bagenzi banjye bagira inama rwose inama ngomba kubagira nukuri nibashirika ubwoba bashirika ubute bumve yuko nubwo igihumbi cyagifite nubwo yaba yagikuye kwiryo gavu nubwo avuga ngo kugavura ni icyaha ariko nagari icyaha kuko ntago uba wagavuye hari ahandi hantu yajyanye sibyo cyari kuyajyanye mu kibi ariko yajyanye mu iterambere ry'urugo bizagufasha kurera n'abana wabyaye sibyo si umwana azabyuka abona wicaye mu rugo we nagira imyaka 15 uzamubwira ngo haguruka ujya kwiga abona nta kintu nawe umazaho mu rugo ubyuka wicaye utegereje ucwana n'umugabo nshaka amavuta yo kwisiga nshaka umwenda nshaka oya ntago ari byiza ngewe rero ikintu nababwira ngewe hagati aho ngewe ndi umumama mfite saro ariko iyo saro ahantu nayikuye ahantu harehare cyane aho nyine niho nshaka ni ahantu harehare cyane wambwira rero mbere ko hatubwira reka mbanze ngire ikintu mbwira umugore tinyuka umugore urashoboye iterambere ry'umugore ni iringiri nuko umenya cyangwa se ukamakinga sure ko niba ugiriwe ayo mahirwe umugabo akaba kigusigira amafaranga yo guhaha nashaka bari 500 nashaka bari inote y'igihumbi nashaka habe hari kawunga gusigira ibiceri turwasa ariko wowe menya ubwenge uvuge ngo ngewe ku mafaranga yose umugabo ansigiye ndakuraho nishaka kibi igiceri cya senkani cyangwa cy'ijana kuko wa mwana ufite niba waragira amahirwe ukagira uwo mugisha wo kuvuta abana hari igihe kizajya akagusaba na bombe ya senkani ukayibura kubera ko umugabo yagusigiye ibiceri bikeya wowe hahisha ya mafaranga uko ari kugira ikintu usaguraho tujye twiga ubwenge kuko birashoboka ko umugabo yagenda mbere yawe cyangwa se wowe ukagenda mbere ye ariko reka tubibare gutya turi ku mugore niba umugabo agiye mbere yawe gerageza ube warashatse uburyo ki ugenda kugavura ntabwo ari icyamwa abagore mwe dore kuvuga gakeya nta wundi muntu uri kubyumva
abagabo batabyumva bakanga kubasigira ikosho ariko nubwo batayibasigira umenye ko nubwo yayimusigira ari iterambere ry'urugo umugore ari gushaka cyane. Ubwo bishatse kuvuga ngo rero wa mugore we niba uzi neza ko ari amafaranga umugabo gusigira, hari abagore basigirwa amafaranga 10,015 umunsi umwe. Reka nkubwira wa mugore we, tekereza kabiri pe, ndabizi neza nawe kino kiganiro uzakireba, ntuzagicika kino kiganiro, uzagipureyinge ukirebe. Niba waragiriwe ayo mahirwe yo gusigirwa ayo mafaranga, harimo ibanga rikomeye. Dore ufite umugore ushobora kukugira inama, ndahari na mugenzi wanjye dushobora kukugira inama kuko afite saro yaturutse mu byuya nawe rero ikubwenge, uzadusanga tukuganiriza, tubwira ahantu iyo saro yaturutse, uvugeho uvunaguye. Oya ndavunagura ntago ari ngombwa, ntago cyane rwose. Ariko wa mugore we tinyuka urashoboye. Oya natinyuka urashoboye. Va muri ubwo buriri wikirirwa uryamye guhera ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere. Ikindi cya kabiri, umugore abeshwaho n'amasengesho, urugo rwawe ruzabeshwaho n'amasengesho. Senga Imana, kuko kubaho utarimo gusenga, nta kazi, nta gusenga, ubwo sibyo byaba bikumaniye. Nta kintu byaba bimaze cyane. Mu by'ukuri rero reka tuganire ku kijyanye na saro. Ni iminota mike iriya saro. Ya saro yavuye ahantu akomeye cyane. Ye mu by'ukuri wenda nimba umugabo wanjye nazanareba n'iki kiganiro akabyumva, azabyihanganire cyane. Agomba guhaha nawe ugahaha. Azabyihanganire kubera ko wenda namugaburiye uburyo atashakaga, ariko hari ikindi nagezeho kandi nawe kiramushimiye. Ariko ugira ute? Uramugaburiye. None iyo yayabuze uramugaburiye cyane rwose. Iyo yayabuze agomba guha kandi nkamufata neza akishima, kubera ko ahanini nubwo nayishinze byavuye he mu mitsi ye. Yarakoraga kanzanira ngahaha, nkamenya ko ngomba kubika cya giceri. Cya giceri rero narakibitse. Ikintu cya giceri haje kuvamo ishuri. Fata umwanzuro wo kujya kwiga, ariko njya kwiga mubwiye ko ngiye kwiga, ariko ataza ati bidirivare izava he, bizagenda bite. Ndamubwira ni wereka ngende njye kwiga ibintu bijyanye na saro, kuko numva mbikunze kandi numva aribyo nshaka kuzakora. Yego. Ambwira ati subu kureba ibibazo ari byinshi, ese bidirivare. Ndamubwira ni wowe tuza, bidirivare izaboneka. Ngiye nagiye kwiga ishuri, ndagenda ndiga, niga amezi 6, ndangije nkora stage, nayikoze amezi 2. Muri bya biceri nibyo nirihiriragamo minerivare. Ubwo uri kubwira n'aba bandi badafite icyo bakora, badafite umwuga, babona batashobora gucuruza twatunyanya n'uduki, nabo bagane umwuga. Buriya umwuga mu by'ukuri ubu hari abantu barangije ama universite bicaye, uri kumva, ariko ntibyamubuza gukora uwo mwuga kugira ngo umugore yiteze imbere. Mu by'ukuri rero ubwo njyewe narize ndangiza kwiga, mpita nkora ikintu gusa. Hari n'abavandimwe bamfashijeho gato, ndababwira nti se ko mfite 100,000 nakuye aha nubwo ndangije kwiga, ndabibasobanurira. Ariko wari waberetse itanga, nari naberetse ko hari icyo mfite. Buri umuntu wese agufasha kubera ko hari icyo ubashije. Buriya ngo ufite iki ngo mpereho, icyo ufite iki ngo mpereho, urukumva. Bo nabo ntibanteranye, bahise banyitara bangira ati ni ukuri tuguhaye 100% rwose, genda ukore utangire ibindi bitubaza. Haguruka mugore ukore, ukore, kubera ko mu buzima ntuzigere usanga umugore ari guhungiza imbabura yotse ibigori ngo umuseke, kubera ko buriya kiriya giceri yunguka, uri kumva, gituma abaho akumva ko nari gukora ku ifaranga, adategereje yayandi bamuhaye. Bavuga ati ese bizagenda gute, se ndakora ko numva nshaka irindazi ndajya kuryikopesha, nuryikopesha udakora uzishyura iki? Si ikibazo nyine. Ariko saro rero natangiye gutyo, ngenda gake abavandimwe baranyunganira kuri bya 100,000 ya minerivare niyishyuriye. Nakuye hehe? Kuri wa mubyeto w'umugabo. Ariko nawe icyo gihe yaribaza se umugore ko mbona ndahanga uko bikwiye, ibintu byagenze bite. Ariko byaramushimishije akimara kubona ashinze saro, akabona ibintu byo gusuka ndabishoboye, ndabibashije. Mbega nawe biramushimisha, niyo aje agasanga afite abakiriya aba yumva nezero, aravuga ati cya giceri yambye se ntago
cyavuyemo ubusa, akagira ati tera imbere mugore Tera wanjye imbere, urashoboye. urashoboye. Ubwo rero mw'ababyeyi mwe urakoze kubwo kutuganiriza ku iterambere ryawe. Kandi nzi neza ntashidikanya ko Imana izakomeza ikagufasha cyane cyane rwose. igakomeza ikakwagura kubwo guhaguruka Yego. ugakura amaboko mu Rwose, mufuka ugatinyuka, kuko biragoye. Nakomeje mbibabwira, abagore benshi bararyamye pe, Oya nibabyuka. ukaryama ufite amashuri cyangwa se nta nayo ufite, ukaryama utabuze 20,000 mu nzu ngo haguruka ubitangize kuvuga ngo se ngo burango ninjya gucuruza ngo ubuse koko oya, haguruka utinyuke. Niba udashoboye no kujya kubikora ibyo ngibyo, ishyura ujye kwiga. Ushobora kwiga ibintu bitandukanye, imyuga irahari kugira ngo umugore atinyuka, haguruka akore. Muhaguruke mukore, witegereza ngo umugabo araguhereza ibyo 2,000. Ese yarwa witegereza ese kuko na umunsi azarwara uzajya umusanga, niba abandi bamusanga mu buri ngo turarya iki umugabo akabararwara agakora, sheri turarya iki, papa bebe turarya iki. Ese umubaza afite amaboko, wowe ufite ibinifu, afite amaboko, wowe afite mu mutwe, wowe nta mutwe ufite. Tekereza kabiri, tinyuka mugore urashoboye. Rero nizere neza ko bino biganiro biri bubafashe. Rero igihe icyo ari cyo cyose uzadukenera, tuzakuganiriza n'ibindi biruseho. Tuzagenda tunabaganiriza uburyo umugore afata neza umugabo, urugo rugakomera cyane. Ni ibintu byacu ibyo barajya dufite ibintu byinshi byo kuzababwira. Dufite inkuru nyinshi zo kuzababwira, kandi mu kubaka tuzabaganiza no ku bagabo, byose birashoboka. Reka rero mbabwire ngo muhaguruke mukore, nashaka bari kiye tujye kugikora. Niba ari no gukubura mu muhanda ugenda ubikore, witinya. Bajya bavuga ngo akazi kabi kaguhesha keza, kaguhesha keza. Ubwo guye dushobora kubikora ugahurirayo n'umugisha wawe, Imana ikaguhuza n'umuntu ufite ibyawe cyane akabiguhereza. Rero tinyuka mugore urashoboye. Murakoze, ikiganiro nakagaruka tuzajya dukomeza tubane. Imana ibaha umugisha. Murakoze. Timu.